Yes, twagarutse rwose. This is the roundabout Shane Asian and Chenda on Start Times. We said ko mwishimiye Israel Holy Rapper, turacyafite Christian, turacyafite Gentil, turacyafite Jide muri Mastermind Car Movie. There's a lot coming up ahead. Ariko ibuka ko ukoresheje chat.uzi.rw ushobora nawe kutwandikira ukaduhereza igitekerezo right there. Rwose use nkaho ugiye gufotora ubundi uhita ubona link uyikandeho cyangwa unyure ku rubuga rwa www.akadomo chat akadomo uzi akadomo rwa uburi rwose ujye kuri roundabout wandike 10:20. That's the code right away injira muri room mu cyumba ibintu byose turi buganireho ni 5-star ubura tugeze urashyushye you are hot nashyu yeah ariko ndigumwe ariko ndigumwe na Casper Alex Traoré bajya gutumera mu muceri noneho batugiriye mu rukiko aho Moise cyangwa Moses cyangwa Moshions turahirwa yes yarari kubura sinzi impamvu ndi kubivuga reka murakaza neza abantu bacu turabakiriye ikazi wacu nonese urabona ko mu macross noneho babiri ubu turi kubyigana none akiwe Bamoriki abo bose bigenda bimira nka ba Elsa ajyaho ba Elsa none ubu ngubu twageze kuri turaherwa Moshions tunabibutsa ko next week Moshions avuyemo hazatajyamo ubutatiti Brown rero ni urubanza n'umunsi navuga ko baburanye banaburanira no mu ruhame kubera ko arahari abantu benshi rero ikintu navuga cyo ni uko byarangiye nyine bavuze ko bazasoma ku wa mbere details nyinshi buriya turahora hari uburyo abayumva ibintu by'imanza cyane kurusha n'undi wari wese Emotions zana ari kubona kuri screen zacu ubwo turahora aragenda tubwira details bafite igitwenge cya hatari babubonye nuri ya kabisa n'umuhungu w'inyamaceke abantu ariko abantu n'abagome mana bigeze ko hari foto yigeze gusirikira noza umuntu bita bamuriki yagiye gusura Moshions na Moses banari kumwe ariko ni inshuti kuva kera ariko noneho ubu hari uburyo noneho byose bari kubishyira muri no case kumva ni ibibazo ariko turabona afite details nyinshi arabanza tubwireho bize dukomeza ku zindi stories zo ku mihanda yes uyu munsi Moshions nyiri Moshions yitwa Moses turahirwa urumva ko ubundi abantu sinzi niba bajya bumva ko Moshions bituruka kuri iryo zina n'ubundi Moses Moses Fashions ubwo ni tayari guhita bahuza amagambo turahirwa Moses ya ibiba ari ibya baba turahirwa Moses uyu munsi yatangiye iburanishwa mu rukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge ruri I Nyamirambo ahantu hitwa kuri urukiko buriya rurihera ruri Nyamirambo oya exactement aga karitsi aya ni Nyamirambo ruguru kuri ruguru ya mirongo stade cya hepfo ya stade aha kuko ngo abantu baba inkiko abantu barahazi yatangiye kuburanishwa ku cyitwa ifungwa n'ifungurwa ry'agateganyo bitewe n'ibyaha aregwa no kuvuga ngo muri process z'imanza abantu b'urubyiruko cyane cyane tujye tunabimenya iyo urezwe icyaha runaka kwa kundi ribi gufata bagahita bagufunga muri process zo kuburana utangira kuburanira ku ese uzaburana ufunzwe cyangwa uri hanze nkuvuga ngo mbere yo kuburana icyaha nyirizina uburana kuri miliyo uzaburimo ahantu uzaburi mu gihe urukiko ruzaba ruri gukurikirana ibyaha so ubundi ni ihame ko umuntu aburana adafunzwe keretse igihe hari impamvu zikomeye ngo impamvu zikomeye nizo uyu munsi rero barebaga mu rukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge I Nyamirambo Moses ashinjwa ibyaha bibiri gukoresha inyandiko mpimbano ndetse no gukoresha ibiyobyabwenge
ibyo ngibyo rero Casper nyango wabyumvise ko nta kubihakana byasaga nk'ibirimo ariko ubu n'ubundi ukumva hari ukuntu babihenge kugomba nk'icyaha cyo gukoresha ibiyobyabwenge cyakemeye yakemeye ariko ikintu cyitwa icyaha yakemeye ariko yemera ko atabikoreye mu Rwanda yeah that's it no kuvuga ngo mu Rwanda gukoresha ikiyobyabwenge cy'urumogi ni icyaha kabisa ariko Moses yabwiye ati njye urumogi narari umwenda unywera mu Butaliyani aho nigaga imyaka ibiri aka kantu katumye nanatekereza ibintu byinshi kuko dufite laboratoire ya RFL Rwanda Forensic Laboratory irapima bagapima ngo umuntu anywa ibiyobyabwenge cyangwa yarabinyweye yego ariko igihe umuntu abinywereye hanze n'igihe umuntu abinywereye mu Rwanda laboratoire izajya bitandukanya gute yego nibyo barahana umuntu amuhanira ibiyobyabwenge yanyweye ari ukuntu banapima bakamenya ingano yabyo bakamenya igihe yatangiriye abinywa n'igihe yabirekeye ariko n'ubundi ntabwo ashobora kumenya ngo icyo gihe ubundi yari Moses irango yababwiye ati njyewe nibyo koko urumogi naranyweye ariko nari ndi mu Butaliyani mu gihe cy'imyaka ibiri uwitwa Bayisabe Irene Dimitri we abantu baramuzi mu manza z'ibyamamare yaburanye imbere abantu batagiye kumenya uwitwa Bruce Melody aburana na Super Level urabyibuka za Demikenzi Irene n'ubundi mu manza z'abastara barimo no kwa Titi Brown ni uzabona yavuze ati n'ubundi umukiriya wanjye ibyo avuga nuko bimeze akenshi usanga n'ubundi ngo ni ani bite ngo mwita ani bite ni mu bintu byinshi ngo ni ani bite metre rero kazina ni muzima cyane yagiye kwa Davis di ajya kwa that's good kwa Elsa siwe waro oya Elsa no witwa nyamaso uriya yagiye kwa Ndimbati kwa Ndimbati kwa Ndimbati ni harare rero we uriya mutipe yamaje kubaka ikintu mu bantu katajya tsinu bamwita Ndimbati ni nawe munyamategeko kwa Bruce Melody uriya so ubu ngubu ngonera munyamategeko wa Freddy wakayumba Freddy eh buriya se buriya okay yeah niko yemeze mukuzuzanya yaba Bayisabe n'undi mu metre witwa Asimwe ndetse na Turahirwa Moses ubwe bavuze bati icyo kintu cy'ibiyobyabwenge kugikoresha byabereye mu Butaliyani bati rero murumba yuko icyaha rwose kidahari icyaha kihaba hari uko wakoreye ibitemewe ahantu runaka aho byabereye hari hemewe kukijyanye ni ariko hari akantu kajemo Casper urampasha kuri bavuze yuko n'ubundi urumogi bamusaka mu nzu ye hari urwo basanze mu ishati icyo yavuze ko ishati urumogi barusanze mu mwenda wari mu nzu cyangwa waruraho abarizwa cyangwa haba ariko we avuga ko iyo shati atigeze anayambaraho aravuga ati ishati cyakora wenda nshobora kubona narayivanye nko mu Butaliyani rurimo simbibone ariko sinigeze nyambara naho ngaho Moses ubundi abiragashye aravuga ati ntabwo simbizi nyine sinzi uko rwageze ahangaha noneho ku kijyanye no gukoresha inyandiko mpimbano Moses yavuze yuko icyabaye ari ugukoresha ni ukuvuga ngo yasobanuye ko yafashe kopi apostinga ashaka gushimisha abantu gusa atari ugushimisha mbese ibintu byo kuri social media icyabaye ni ukweditinga kopi ya passport ni ukuvuga ngo muri kesi ubundi ukuntu bisobanurwa byavugwaga yuko yahinduye urwandiko rw'inzira mu cyangombwa yahawe yitwa umugabo haba hariho inyandiko inyuguti za M cyangwa F iyo uri umugabo hariho M male iyo uri umugore hariho F female Moses rero yagize gutya atanga apostinga akantu passport ye irimo F kandi iyo yahawe na n'urwego rubishinzwe irimo M bahita bamushinja guhindura inyandiko za leta ubwo rero yasobanura aravuga ati njyewe n'agakopi nafashe kugira ngo nishimishirize abantu ati kandi na nimero zayo ntizigaragara aho yabaye posted ati kandi nabonye biteje ikibazo mpitana nayisiba yego so metre Asimwe yikije ku kintu cyitwa kuvuga ngo nta mpamvu zikomeye zituma Moses aburana afunze kuba nta mpamvu zikomeye zituma aburana afunze rero basabye yuko urubanza rwe mu mizi ruzaba ataha kuko n'ubundi niko amategeko abigena mu gihe nta mpamvu zikomeye zihari bati n'ikimenyimenyi cyangwa se n'ikigaragaza yuko
urubanza rwacu ruzaba mu mahoro nta uregwa atabuze bati dufite ingwate y'inzu y'imideri ya Moshions. Uzi ko ntihagaze ku isoko ihagaze amafaranga angahe? Miliyoni 3 z'amadolari. Hano mu Kiyovu hano. Ntago mbizi kuko sinabipimye ariko niko Moshions yose muri rusange ihagaze miliyoni 3 z'idolari. Ni ingwate y'urubanza ubwo ni no gushaka kuvuga yuko abuze nicyo bagwatiye. Namushikiwe nawe ari mushikiwe warurimo umwari muri kaminuza aravuga ati nanjye ndamwitangira. Papa we byari biteganyijwe yuko aza ariko ngo imihanda yazanye amasheke yamubanye hatari kubera yambura. Papa we ni umupasiteri buriya abantu. Umupasiteri ukomeye cyane mu itorero. Tipe nawe yabaye umuririmbyi ahubwo. Yaririmbaga ku murongo wa mbere. Ni mtoto wa pasiteri. Cyane. Moses. Yabaye umuririmbyi wa hatari. So papa we nawe yari bubuze ariko ntibyamukundira yohereza ubutumwa kugira ngo mu rukiko icyitwa nk'ingwate gikomeze kwiyongera kugira ngo Moses bazamwemerere kuburana ari hanze. Navuga yuko rero iby'ingenzi mu rubanza mu itangira ry'urubanza rwa Moses ku ifungwa n'ifungurwa ry'agateganyo nibyo ngibyo ahubwo ruzasomwa tariki 15 ubwo ni kuwa mbere 15 Gicurasi. Tariki 15 nibwo tuzamenya ngo ese Moses araburana afunzwe kuko ubu ngubu arafunzwe amaze iminsi ari mu maboko ya Irene. Irene mwamubonye? Irene nuri uko na Chris Metre? Irene ni uyu nguyu uri ibumoso. Okay. Uri hagati ni Moses mwenyewe uri iburyo yitwa Metre Dr. Sim. So lekenzi tuzamenya ngo ese Moses arakomeza afungwe noneho iyo banavuze kubona n'ufunzwe uva mu maboko ya RIB ukajya mu ya RCS cyangwa Rwanda Correctional Service iyo za mageragere cyangwa za nyakiriba nuko nguko. Ubwo lekenzi tuzumva ibya Moses le 18 tugiye kumva ibya tugiye kumva ibya Titi Brown. Titi Brown umaze mu mwaka unarenga kuko imyaka ibiri yagiyemo ku itariki icumi yafunzwe ku itariki icumi z'ukwezi kwa 11 umwaka w'2021. Ubundi igitaramo cya Mamare cyari kuba ku itariki 16 Titi Brown agiyemo ku 9 kandi yari umwe mu maperforma b'igitaramo cyawe bari bubyina. Then ubu ngubu nyine we yagiye aracyari mu minsi 30 tutaramenya ngo yagateganya nizarangira ryari. Hari indirimbo nibutse ngo karya myenda ya Jibriz avuga ngo naguhaye iminsi 10 gusa ngo none yabaye umwaka iminsi 30 ya Titi nayo yabaye ariko n'ubundi birasanzwe abantu batazajya banabyumva wenda bakagira ngo nuko ari abantu b'ibyamamare ukajya wenda ngo barabi baramukashije. Oya birasanzwe birasanzwe mu Titi n'uyu nguyu muri gereza birasanzwe harimo abantu bafunzwe bigenda byisunika kubera impamvu nyinshi zisobanura abatangabuhamya babuze sisiteme uburana yabuze umwunganizi we yabuze baracyari mu iperereza iyo batarabona nyine impamvu zituma bashobora kukurekura kandi bari mu iperereza byanze bikunze nyine ubugumyemo n'izo story rero twa duhereho yatwerwa Moses ariko tujya dukurikizaho Bruce Melody. Ni Bruce Melody navuga ko hadashobora kugushira icyumweru hano na story imuvuzweho mu gihugu cyacu cy'u Rwanda kuko ni umustari. Sinzi namwe niba ariko mubyumva ariko njye niko mbyumva kubera ko kuri aka kabazo ushyira akadomo ariko niko bimeze. Ni Bruce Melody navuga ko ni umwe mu baritiste tuvuze ko ari mu baritiste ba mbere bayoboye muri kino gihugu bari mu gihugu ntabwo umuntu yababeshye. Rero Melody ikintu ashaka ko tunamuvugaho cyangwa twafudetinga abantu ni Melody uyu uri kuri screen inyuma abantu bari kureba ni hano inyuma n'uyu nguyu hari n'abantu baba batamuzi ni Melody abantu baba batazi umuntu utazi Bruce Melody biba nanu bwakurikiye imiziki cyakoze baba usanze ari kimenya bose. Rero ikintu gihari ni uko Melody hari indirimbo yibwe yaribwe naranayikumvishije rero irangije ijya kuri YouTube ijya kuri YouTube ya zacu TV ni indirimbo rero ariko bagenda bandikaho Lost in Love ya urumva hari indirimbo yiwona DJ 7 na Singa wo muri Nigeria. Ni Singa hari indirimbo nyinshi zigiye zitandukanye harimo nk'indirimbo bita Balasi Miyamol Teyamo indirimbo zimeze nk'izo abantu benshi barazizi. Noneho rero ikintu gihari ni uko iyo ndirimbo nayo title cyangwa izina ry'iyo ndirimbo baragiye bafata Lost in Love abari wa posting ariko harimo indirimbo ya Bruce Melody itarasohotse icyacyo bashyira kuri iyo YouTube. Rero amakuru nabashije kumenya ni uko iyo ndirimbo
yibwe kwa kuno mu producer yakozwe na Preskize. Preskize ushobora ko umuramuzi ni wa wundi akoze funga match ya Bruce Melody. Akora na Addicted ya Kenny Sol, akora na Fake G ya Arine Sam. Makuru ufite yemeza ko funga match ari we wayanditse na Addicted ni we wayanditse. Okay. Ndetse niyo Fake G. Nibura karite umuntu bita Preskize afite we uza kuririmba indirimbo ariko ayifite yose inanditse. Rero ikintu cyabaye kugira ngo iyo ndirimbo yibwe abavuga ubundi bayite abantu benshi bazi ko yitwaga indege. Indege ibintu nk'ibyo barizi ko indege uzi icyo usa neza. Ndabizi. Niyo ngiyo bari bakinnye muri background. Sandrine arayizi se akadeye. Abashatse abantu dusaba kuringa. Niyo ngiyo rero bari bakinnye muri background iyo ndirimbo wari uyumvisheho. Uburyo isona. Rero niyo ndirimbo indege ikintu ukuntu bisobanura reka nabikubwire ni shori. Ni umukobwa. Niyo ndirimbo mu Gifaransa. Indege ngo ni shori. Shori. Bari kumusobanurira ngo indege ngo ni shori. Ni umukobwa. Okay. Ni umukobwa. Ni umwari. Cye ni umwari. Ni umutegarugori. Izi ndege zizadukenesha. Rero niyo ndirimbo rero yibwe. Iyo ndirimbo rero imaze kwibwa ariko ikintu cyabayeho nuko Preskize. Preskize ari producer Preskize yayisharinze umujama we nkuko akunda ushobora kuba ati babu ufite akaririmbo gake reka ngusharinge noneho bashyizemo amashusho ya Kigali Boss Babes niho bashyizemo noneho yayisharinze umujama we noneho kwa kundi Preskize yavuye muri 155 AM kubera ko yabanje gusinya kwa Coach Gaeli ajya muri country byabaye hagati aho ngaho uwo mujama noneho arangije avuga ati n'ubundi bantu hajemo umubano mubi hajemo umwuka mubi bahita bashyira hanze indirimbo. Ubwo umuntu wita Bruce Melody ntabwo azi uburyo yagiye hanze n'umuntu wita Preskize ntabwo azi uburyo yagiye hanze ariko mu cyongereza bita kwilikinga nk'uko videwo za Moshions byagenze ariko amakuru akavuga ko bishobora kuba byarabaye ku bushake bw'umwe muri bo bitewe n'uko n'uburyo bwo gupromoting oya Preskize bamukuye mu mafaranga ya 155 AM arangije avuga ati reka mbate hanze ariko iyi cyano yazacu ni Fake cyane ni Fake cyane n'ukuntu ya ndirimbo yari Fake G all the way hari n'indi bashyize indirimbo yakozwe na producer Fake G hari n'indi ndirimbo ahubwo nabonye yitiriwe Bruce Melody nayibonye mu kanya nanone izina rya hari izina ry'indirimbo sindivuga noneho mu bitwa abahanzi banyerewe akaba ari Bruce Melody na Singa noneho cyano ya baya prodinze rero bayise ngo 155 AM kandi ntabwo ari ya melody nta n'ijwi rye ririmo nta n'irya Singa nta n'ubwo iyo cani ifite aho ihuriye na melody uburyo bwo gushaka views na umustari wacu abantu batangiye kumwita rero iyo wabaye umustari nuko bigenda ariko indirimbo ni nziza abantu bagende bayumve ariko yagiye hanze nyine bari bafite gahunda yo kuyisohora ariko copyright YouTube ntabwo ifite uburyo bwo gukura ibaho mu gihe nyine hari ikihangano cyawe warayishyizeho ariko ushobora kureka ID warabonye content ariko ushobora kureka birashoboka ariko nyine ubwo wasanga batarabikora ariko nyeka ko habayeho ikibazo cy'uko nabo ubwabo ashobora kuba batari kumvikana muri ino minsi yaba ari melody ndetse na Preskize niyo story ya mbere indi ya kabiri niyo kubabwira ko umuntu bita Okamana Kaniso mu minsi mike rwose najya kugitamo indirimbo oye nari nzi ko wagiye kuri neza bagiye gukora indirimbo bagiye kuri ubukwe indirimbo sinzi nabo niba turi buze kubyita kudutamo bagiye kuduhereza bagiye kwibaruka wait ninde wateye inda ninde hagati yabo babiri bose bagiye inda buri wese ari baruka okay so kandi basaba ko abavugiye ata njyewe I'm still lost ngo ngende kundesha agende kundesha niba bavugira ngende kundesha ngo they're all gonna be fathers ngende kundesha agiye kuva
kuri dude bagiye kuri dad niyo mpamvu abavugiye kase umwana nikavuze ngo ngende kunde ariko nagiye ni short joke ubundi bahita ngo ariko umusore yaone byinshi kuri okamana na kenso bose nabahanga nabahanga pe bose ni inzobe bose barareshya bagiye kubyara bafite na dread bose bose arakano nyo Bruce Media ya posting ngo ngabantu batumiye batumiye Kenisol ndetse na DJ Pius mu bubirigi mu burayi ngo badutege ngo badutanguriye hagati niho ngo badutege badutangiriye hose ngo badutangiriye hose ngo baradufatiye hose nyine noneho ngiye ndatekereza ngiyurwa icyumero dushatse kuvuga noneho umwe ashaza na telemusi undazana gatasi gatoya bitari ikintu washatse kuvuga kubera iki rero batangiriye hagati nizo story rero zatize ku mihanda izindi ni Naomi wigaramye ubukwe Oho ngo ari kwigira ari kwigiza kana eh ari kwigiza kana turabure baramubajije kuri Twitter ati okay that's fine ni byiza ko ndi hano eh ni byiza ko ndi hano ubukwe amakuru mfite nuko buhari mu kwezi kwa 12 uyu nguyu turanywa soda uwitwa Miss Naomi Miss Rwanda 2020 nishimwe na nishimwe na n'umukunzi witwa Michael Tesfaye bafite ubwo ibindi rero avuga ngo bahita iki keretse nabuhindura turamuhita iki kandi ayizi yego ra keretse nabuhindura wenda ka kugira ngo inkuru approving ko atari wawe cyangwa bashwana oya nago tuki wowe utangiye kuzana ibyo ariko Casper birashoboka oya uzimamuse ngo umbwiye ngo nibashwana nuko niki kintu gihari ariko se reka dusezere sho mbere yuko dushwanisha abantu babana ibyo gushwana byo nabo reka tujye nabo gushwanisha nabo bihari nabo bihari kubera nweze abantu urabizi ko nowadays y'abantu bashwanye ikintu cya mbere bakora amafoto ahiri hose barayisa ariko hari n'ikindi kintu tutaragenda hari ahantu nabonye ko na Instagram y'umuvandimwe nawe mudashobora kuba ikiriho kandi mu kanya nayibonaga reka wazanga ngo yakubrutse soko ni yeah broke ariko nayiriho reka dukomeze man the show mugende muve ku mihanda di ku mihanda buramu tugira time is ariko nyine nayiriho ubu ngubu nayiriho checking kuri Instagram yawe account ya Naomi nayo yanaje muri show account ya Naomi ndahari